Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze kuri Iyungure BTV. Ubu ni ubusobanuro bw'amazina twabajijwe na bamwe mu bakunzi bacu. Niba nawe waratubajije izina ngo turigusobanurire, aka ni ko kanya ko kugira ngo urebe video irangire, kugira ngo utaza kwisanga izina ryawe waritarutse. Nguhaye ikaze niba uri mushya nanone, kandi ngusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Umukunzi wacu yatubajije kumusobanurira izina Akisa. Akisa ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Baheburayo, rikaba risobanura igishashagirana cyangwa se icyiza. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Leonci cyangwa se Leoncio. Iri ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Latin, rikaba risobanura umunyembaraga. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Liu. Li ni izina rihabwa umwana w'umukobwa cyangwa se umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Basipanishi, rikaba risobanura ukuri. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Ivan. Ivan ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko muri Rashiya, rikaba risobanura Imana irahebuje. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Brice. Brice ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rifite inkomoko mu Bafaransa, rikaba risobanura utuye hafi n'ishyamba. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Danika. Danika ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki no muri Slavic, rikaba risobanura inyenyeri ya mu gitondo. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Tracy. Tracy ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko muri Ireland, rikaba risobanura indwanyi. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Bonita. Bonita ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Basipanishi, rikaba risobanura umwiza. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Chelsea. Chelsea ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko mu Bagiriki, rikaba risobanura urumuri. Undi mukunzi wacu yatubajije izina Rabi. Rabi ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rikaba rifite inkomoko muri Amerika, rikaba risobanura ugenda gake. Aya niyo mazina twabashijwe kubazwa n'abakunzi bacu. Nawe niba hari izina wumva twagusobanurira, waryandika muri comment, hanyuma tukazarigusobanurira. Wakoze cyane kubana nanjye, bye bye, ndabakunda.